aka kanya turi mu karere ka Rubavu ku munsi wejo dufite umukino na ekipe ya Marine nkuko mibona turi kumwe n'umuvugizi wa ekipe agiye kutubwira uko urugendo rwagenze tubaye ikaze Prince murakoze cyane urugendo rwagenze neza guturuka Nyamagabe kugera inaha Rubavu abakinnyi bameze neza ndetse na staff uburyo twiteguye umukino wo ku munsi wejo neza itsinze tiyitakane wacu Inyamagabe abakinnyi bose bameze neza naye makuru ari mu ikipe mbere y'umukino wo ku munsi wejo urakoze cyane kuri ubu ngubu abakinnyi bose bameze neza abakinnyi tuzifashisha ku munsi wejo ku mukino tuzakinamo na Marine nta mukinnyi ufite ikibazo twizera rero ko ku munsi wejo ibintu bizagenda neza hanyuma ni ekipe iri kwitwara neza uyu munsi ni iki mubwira abafana mbere yo guhura na Marine ku munsi wejo icyo twabwira abafana bakomeze babe hafi ikipe yabo ku munsi wejo ku isaha ya saa cyenda kuri ino stade umuganda babe bahari bagerageze bahagere ku munsi wejo ira stade babe bayuzuye tubashe gutahukana amanota 3 urakoze cyane nawe urakoze